Ariko se wa musaza ko ntakiri kumwumva, agiye he? Don't beat someone's child. Siko mbona nawe ndi kubona arengeye he? Mana yanjye, mana we, telefone yanjye, telefone nayibuze aka kanya, mana we. Azajya kureba chéri wanjye mubwire ukuntu bigendekeye ku mana yanjye. Don't beat someone's child. Data, data, have. Wibuze se yabigenza ute? Iyi nyereka. Inkono y'itabi yanjye ntugazi nikoza n'agakongo k'akajeje. Have. Enda nkwira nk'urufunguzo, enda icara, icara, icara ukayimena, enda hino. Muzeyi. Enda nkuriramo. Uyikuye? Muzeyi, uyikuye? Wowe ceceka, ndaza nkubwira, ariko nkuriramo biriya bintu bigenda byinyuranyuranamo gutya, biriya wari ukoze gutya bimeze nk'inzoka, bikuramo. Inzoka? Biriya bikuremo. Byavuyemo. Byavuyemo. Kaze. Bata nkerekeza, zana, zana iyi telefone. Muzeyi, ntabwo ari iy'abasaza. Uretse ntabwo ari iy'abasaza, se urabona njye nanayitabiragaho nkavugana. Ariko nakwereka. Ninde ukubwira? Urumva? Muzeyi, have. Iyi telefone, tuza nkubwire ngo washizamo sha. Ngo mwabuze akazi kandi bidakubwiye. Njyewe mfite gahunda y'ukuntu twagera twajya dukora akazi nk'aka ngaka. Urabona iyi telefone itari nziza? Urabona atari nziza? Natse umukobwa hariya hirya turi kuvuga ngo cyayiguza, ngo aramushyiramo intoza harya. Inyi. Cya kintu kijyagaho kijyamo urayimushyiriramo ni batiri, simbizi, ngo cya kintu ngo bareberaho ngo bareberaho ngo ibintu. Ibintu byaba bakomeye. Noneho ukuntu bimeze. Kugira uvuge neza mbese. Eh? Uvuge neza. Oya, njyewe ndaza kurya ku mafaranga ndi bugwishyura, ariko harya twayigurishiriza hino telefone. We. Ibintu bimbayeho. Ibiki? Uzi ko uzi ibintu bimbayeho? Nari kukureba, naguze telefone nyine, nari naguze telefone nshyashya mvuye gucuruza. Mana, uzi ko aya mafaranga ari amafaranga yanyohereje? Murabigenza ute? Ngiyi. Nyine muhe n'igisaza gifite ibyanwa byase. Kimeze gute? Byashokongoye, igisaza cyambaye ibigofero, Mana, cyambaye ibipantaro bisa nabi, kirambwira ngo nyitize amayinite, nyitishije nyibanukire. Igisaza kigize gute? Ni igisaza cy'ibigofero ariko n'ibyanwa byashokongoye. Ubu ntagiye navuze, ntabwo uri kunyumva. Chéri, reka nkubwire. Icyo gisaza rero ubwo ni ukugishaka. Wowe genda mu rugo, urukumva utuze. Ntabwo Genda, ariko natuza gute? ndagufatira. Amafaranga yose nayi, uzi amafaranga nayiguze? Kariya urutanwa uragurisha ya myumbati. Nyoko yakwica. Urakifatira kiriya gisaza? Ndagifata. Ndetse n'ingifata nzagiha nyina, nkagenda. Wowe ukinshakire gusa, sibyo? Uzagiha? Nyina. Ndakigufatira. Sawa. Kiriya gisaza sha. Ndebe. Muze nakuvumbuye. N'umuntu yatsinda mubonye gutya gutya ni chéri wanjye. Chéri wawe? None ubwo biragenda gute? Telefone nakuvumbuye neza neza niyo chéri wanjye. Oya, genda. Wiki? Ntabwo ari chéri wawe. None ni yande aje kunyirebera ubwanjye, niyo mpamvu mubonye uhita wiruka utanamwumvisha. Umaze gukora sha, nimba utangiye gutunga abashiri bagira bitelefone nka biriya ese urumva ntatangiye kubyaza umusaruro sha muhungu wawe? Nirete wibe, nirete wibe. None se mbwira wowe na wa muhungu wari uri kuvuga ati nta kazi mufite, urumva? Genda umuzane mbarangire akazi. Kameze gute? Sobanura akazi kameze gute, kavaye kakajyaye kakagana. Aka ngaka nyine ko kwiba. Ko kwiba. Namwe mubashe kwigura amapantaro. Ubuse iyi telefone Usimuze warayiguze ipantaro. Warayiguze ipantaro. Wayiguze. Ndi kubibona. Ahubwo warekana kano gahinda tukagurisha. Uwakakurageje tukamubwira yuko imbwa zakariye sha. Ko tuzi ko iki gitekerezo cyaba ari cyo we. Twakagurisha. Mubwira ngo barakibye. Twakagurisha. Barakibye. Barakibye pe. Ubwo niko tubigomba kugenda. Noneho urumva genda ubwira ze tugure bereka akazi uburyo tuzajya tugenda kwiba hariya ku muhanda. Noneho ubwo reka ngende murebe nicyo ngaruka nkurebe. Uzane n'umukiriya ariko w'agahinda. Naza muzanye. Umuhungu wanjye ngiye kumujyana mu bujura dore aracyafite n'amaraso y'ubutoya, cyo kizabikora neza. Singiye kwicira ndakuze.